turabasuje cyane bakunzi ba Yago TV show reka twizere ko mumeze neza muce zitandukanye muherereyemo wo mubona kuri screen zanyu yitwa Uwera Ahmed Pacifique numugabo ukorera hano mu gihugu cy'u Rwanda numugabo ufite ibigwi numugabo maze kugera kuri byinshi nakuganiriza akakubwira aho yavuye akakubwira naho ageze ubu ndabizi neza ko uri buze kugira icyo utoramo uyu mugabo niwe nyiri BTN BTN TV imwe mu ma televiziyo agezweho cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda anarebwa cyane anafite programme zikunzwe ntabwo umuntu yatinya kubivuga zimwe muri televiziyo utatinya kuvuga ko uyu munsi urubyiruko cyangwa abajene iri mu ma televiziyo bareba cyane umunsi kuwundi uyu nguyu amaze imyaka 16 amanaginga kidumu kibido kibuganizo mu buryo umuntu yakwita ko ari ubwibanga ariko akenshi ababizi bo baba babizi kuko ibitaramo byinshi kiduma akora mu mujyi wa Kigali uyu mugabo niwe uba ubiri inyuma hari benshi babizi ariko hari na benshi nanone batabizi niyo mpamvu twagira ngo tubibabwire uyu munsi afite indi mishinga akora ntabwo atunze cyangwa se afite televiziyo gusa hari nibindi akora mu byo gufasha urubyiruko byose araza kubidusobanurira reka tumuhe ikaze kuri Yago TV show turakwakire Pacifique murakoze cyane umeze ute meze neza cyane nari mbanje kuvuga kuri bimwe ndetse mu byagiye bikuranga nibagiye kuvuga muri Salax Award kora production ubwo Salax Award yatangiraga ahupa ibyo nabyo ni bikorwa byawe ariko turaza kubirambura reka utangire wibwira abanyarwanda mu buryo bw'ibikorwa apana mu buryo bw'amazina Pacifique ni muntu ki Pacifique ni umunyarwanda ukunda u Rwanda urwifuza ibyiza kandi wiyemeje gukorera mu gihugu cy'u Rwanda yego muri make n'imbyo ndi umushoramari cyane cyane mu bijyanye n'itangazamakuru n'imyidagaduro reka nkwibarize ku mazina yawe Uwera Ahmed Pacifique nago ndi butinde ku izina rya mbere yone ry'ikinyarwanda ngo ndatinda ku mazina abiri Ahmed na Pacifique Pacifique ni izina benshi bavuga ngo ni amakristu uretse ko njyewe ntabyemera ariko reka tubivuge gutyo Ahmed ni izina ry'abayisilamu ayo mazina ahura gute Pacifique ni izina navuga rifite igisobanuro mu gifaransa ni izina y'umuntu umunyamahoro cyangwa ufite amahoro yego Ahmed ni izina rya kisilamu kuko ndi umuyisilamu uvuga ko ninjiye mu idini ya isilamu nyuma nari umukristu muri katolike niyo mpamvu ufite ayo mazina nanone arakomeza ntabwo nigeze nyahindura hari ibikorwa bimwe na bimwe rero navuzeho byawe ndetse nibyo wagiye ugaragaramo ugatanga n'umusanzu ukomeye cyane tugiye kubirambura Pacifique yavukiye Pacifique akurira hehe uyu munsi ibikorwa amaze kugeraho arabikesha iki ese ibikorwa amaze kugeraho nta byinshi yaciyemo bimuci intege ariko uyu munsi akaba ari umugabo noneho w'ijambo uvuga ati uyu munsi mfite televiziyo yanjye uyu munsi mfite igitangazamakuru uyu munsi mfite aho nshobora kuvugira ibyo nshaka kuvuga uyu munsi nshobora guha platform mu munyarwanda akavuga icyo ashaka kuvuga navuga ko mvuka navukiye mu majyepfo mu karere ka Gisagara mu murenge bita Nyanza yego nkurira navuga ko yo nize primaire nanone kubera ababyeyi akazi bakoraga nanone niga igahini kugeza 1994 mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi kubera amateka yo abahunze abagumye mu gihugu umuryango wanjye yahungiye mu gihugu cya Tanzania naho nakomeje amashuri nyuma nanone nza gukomeza mu gihugu cya Kenya naho nabaye cyane ngo muri Kenya nabyirukiye mu gihugu cya Kenya wahabaye iyi kinga niki wavuyeyo ryari nigiye kirekeye hafi imyaka irenga 14 imyaka irenga 14 umuntu ashaka kugira amatsiko kumenya wenda itariki y'amavuko n'ukwezi n'umwaka navutse itariki 16 z'ukwezi kwa 12 1977 77 uvukira mu karere ka Gisagara cyane ukurira niyo nakuriye mu karere ka Gisagara n'ubundi urumva kubera ababyeyi banjye bagiye baba niyo nitwa kwewe navukiye ariko umva nagiye mbana batandukanye i Kigali mu Ruhengeri Kibungo ubwo Kibungo ya kera navuga ikayo nzu bungu yego bitewe n'ababyeyi banjye bagiye bakaba uko bagendaga bimuka bitewe n'akazi babaga bafite ariko navuga ko nakuriye mu Rwanda kugeza mu 1994 hanyuma impano cyangwa se uyu mwuga ubarizwamo uyu munsi ukomora kuri nde ni papa ni mama ni mu muryango cyangwa ni inzira wihitiyemo ubonira guhiriye navuga ko inzira nihitiyemo ku ibintu na
nakundaga kuva nkiri umwana yego kandi ndibuka kera nkiri umwana natangiye mugo bafite kamera ugasanga ndayikinisha cyane ndashaka gufotora umva ibintu ni ibintu nakuriyemo numva ibintu nkunze nari ya filime ngavuga ne okay ndashaka kuzakora mu ibintu ugasanga ibintu fite amashyushyo yo gushaka kumenya ngeze mu gihe cya university nibwo nabashije kubyiga cyane kwiga IT kwiga visual communication biba umwuga numva ko ibyo bintu nibyo umwuga nize ni nabyo bintu nkoramo kugiraho noneho ugira igitekerezo cyo gushinga televiziyo ibyo ari byo byose hari inzozi umuntu akurana izo nzozi wigeze uzigira zuko ushobora kugera ukaba ufite televiziyo yawe nkiri muto ntago nigeze ntekereza kuzajya televiziyo naniga sinigeze ngira icyo gitekerezo yego ariko kuba nagira production house nziza ikomeye ibintu nabigizemo ni ibintu nakuranye ndangije kwiga ndibuka ngeze mu Rwanda nubwo nizi ibintu bya na visual communication ni ibintu bijyanye na televiziyo aho numvaga ko ibyo nzakora nkoza akazi kuri televiziyo nabona nakoramo akazi naba mfitemo umwanya kuri televiziyo kuko n'akazi kambere nakoze na umuyobozi wa televiziyo muri Kenya as chief correspondent ya televiziyo mu Bwongereza nibyo numvaga nakora kugeza nje mu Rwanda muri 2009 nundi naje nkora production yego fasha abahanzi na production z'amanama nibindi nyuma nza kugira ikiganiro kuri televiziyo cyitwaga The Beat Show ubwo gikoreraga hehe kuri televiziyo cyangwa muziki tu yeah iyo televiziyo televiziyo y'u Rwanda yego yeah nka muri 2011 icyo gihe cyo kiganiro cyakunzwe mbonye icyo kiri mu Rwanda mu bijyanye na televiziyo n'ubude byo bintu nize ko natangiye n'undi nka consultance mfasha abantu gutangiza ama televiziyo nyuma nza kugira igitekerezo cy'uko nashinga televiziyo ubu gitekerezo kigize ryari 2011 kuko nibwo natangiye mfatanya n'abandi bagenzi banjye dushinga Family TV ntibyagenda neza kuba intumbero twari dufite umva kutumva ibintu kimwe byaye business nshyashya abandi bashaka entera ko kanya ndatekereza long term business nge na mugenzi wanjye umwe twe turi kumwe nibwo nyuma twahisemo gushinga BTN kuko is best for long term business navuga business ubucuruzi bw'igihe kirekire nibwo twashinze BTN tuva muri Family TV ubwo kaminuza wayigiye hehe nagiye mu gihugu cya Kenya wigaga ibijyanye n'izi bintu bitandukanye kuko n'izi bintu bya IT nize visual communication na nize Islamic studies. Yeah. Ni naho ngira ngo izina Ahmed izina ryo ndifite kuva na mbere yaho. Ndifite kuva na mbere yaho. Yeah. Yeah. Uvuye mu gihugu cya Kenya ubwo icyo gihe ababyeyi byifashe bite umuryango wawe bimeze bite ugarutse mu Rwanda wari uhasanze umuryango cyangwa umuryango wari ukiri hanze y'u Rwanda? Umuryango na nubu uba hanze y'u Rwanda. Umuryango wanjye n'ingenzi n'uba mu gihugu cy'u Rwanda n'uba hano mu Rwanda abandi baba he baba mu bihugu bitandukanye yego ku isi bajya mu bihugu bitandukanye ariko ngiye urukundo mfite igihugu cyanjye igihugu cy'u Rwanda numvise ko ubumenyi nahashye ngomba kubukoresha mu gihugu cy'u Rwanda kugira nanjye itafari nashyira ku iterambere y'u Rwanda yego uvuye muri Kenya rero ugeze mu gihugu cy'u Rwanda uracyafite izantumbero ufite ya ntumbero ivuga ngo ko byamera kose nzagira production house isa neza ikomeye ukigera mu Rwanda ubonye n'akazi ko gukora kuri televiziyo ndaye igihugu ntago kari akazi yari n'ikiganiro na propose tugihate televiziyo y'u Rwanda yari partnership yari my own program ubwo havuye ryari oyi ikiganiro cyahagaze 2014 kuvanoza 2015 kuko na Family TV tangira ikiganiro cyarakomeje ariko nyuma hari kutumvikana ku bintu bimwe na bimwe bituma ikiganiro gihagarara kuko ndumva cyasimbuye na The Jam cyasimbuye na The Jam
ibinoza nyuma yacyo esaza de jam urumva ko ntago byarakomeje kugeza Family TV riho kiza guhagarara nyuma kubera kutumvikana kutumwe na tumwe birangiye gushyo mushinze Family TV mushinga Family TV kubera kimwayise Family TV ese mwari mufite iyi target mushinga Family TV mbere yuko tugera kuri BTN ikintu cyambere nifuzaga iteka mu muco w'abanyarwanda ikintu bavuga ati ese televiziyo aho umubyeyi n'umwana bashobora kwicarana bakareba content nicyo kintu cyambere natekereje ikindi cyakabiri cyari atena content gusa duha abantu hari ni nimikorere hagati y'ubuyobozi n'abakozi kuko twumve ko turi umuryango umwe umve ko nta uyobora undi kuko abenshi bagaye nko kuba traininga byari business nshyashya byari ikintu gishyashya mu Rwanda kuko Family TV yatangiye nk'iya gatatu cyangwa ya kane kuko dukwa teste bwa mbere iyo urebye munuza wavuga ko ya mbere yatangiye kuko ndibuka ko mu 2012 yakoze yemese nk'iminsi ibiri nyuma byari teste nyuma nibwo twaje kwemeta neza mu 2014 ariko umva ko iki cyambe twa intumbero yacu ya mbere yari ku biganiro by'umuryango nyarwanda hahandi abantu bose bazayisangamo niyo yari editorial line cyane hanyuma kurangira cyangwa se kutandukana n'uwo mwari mwagiranye igitekerezo byaturutse kuki byatewe ni cyaro wakomeje bavuga ati umurongo nari mfite mu mutwe wanjye ntabwo ari wo mugenzi wanjye yari afite bashakaga bari benshi cyangwa se bashakaga inyungu yako kanya twari benshi twari batanu mwari batanu twari mu turi abantu batanu umva ko ntago ari ibintu tutahujeho ari investment hari ibijyanye no gushoramo ibijyanye n'intumbero nyine twa dufite hari ibintu byinshi tutahurije umva abantu batanu ni na benshi nibwo twahisemo babiri tuva mu kijya gushika BTN ubwo abo babiri bavuyemo bakajya gushika BTN harimo Pacifique Nande na mugenzi wanjye witwa Hussein na mugenzi wa witwa Hussein uyu munsi Family TV iracyagaragara irahari uyibona gute uyenje na BTN navuga ko hari itandukaniro rinini cyane hari itandukaniro rinini cyane reka tutaragera ku rugendo rwa BTN uburyo BTN yashinzwe n'uburyo mwayihaye umurongo ngenderwaho kugeza ubu ngubu abanyarwanda bakaba muri televiziyo enye umuntu ashobora kuvuga BTN igomba kuzamo ntabwo ari urugamba rworoshye kuko abanyagihugu ubu bwabo niba bashobora gukora list ya televiziyo bendenye cyangwa eshanu bareba ukabona BTN irimo nuko mwamwarwanye mwamwara ya majoro biranagoye gukina n'ibitekerezo by'abantu buriye kugira ngo bakonveke bafata umwanya wabo barebe televiziyo cyangwa se barebe ikintu runaka wabageneye mugitandukana nabo bagenzi banyu ubwo ni batatu hacemo igihe kingana iki kugira ngo BTN ibeho navuga ko nk'imyaka ibiri yako navuyemo mu kwa afu mwaka mwe n'andi mezi kuko navuyemo mu 2015 BTN yatangiye 2017 mu kwezi kwa mbere nko mu kwezi kwa gatanu 2015 BTN itangiye mu kwezi kwa mbere 2017 urumva ni hafi nk'umwaka mwe n'amezi yego ubushobozi rero ubushobozi bwavaga he ubwo ndahera kuri Family TV ubushobozi bwavuye he kuri BTN kugira ngo mushinge televiziyo ari amafaranga make ikintu cyambere nuko kuba nabyize nakubwiye ko najya cause na consistance kandi ma televiziyo yego icyo cyambere byari ubumenyi nari mfite kuba ndumanga muri technique mu rwo rwego ibintu byaramfashije ku ruhande rumwe yego kuko byagabanije ibyo navuga ku gishoro kuko ibyo byasaba kwikorera ikindi byari ku mafaranga twagiye tubika ya mugenzi wanjye ayo twagenda tubika buhoro buhoro ayo umuntu yagiye asavinga naho ngaho cyangwa izindi business twakoraga kumva ntago nkora ntago nakoraga ibijyanye na consistance gusa ntegura ibitaramo mfite ibindi bintu nkora
ibyo ngo byo umuntu yagiye areba yo twagiye du savinga yo twagize dutangira PTN gushya yana aho niho nshaka aho niho nshaka kuko uyu munsi uramutse ugiye mu itangazamakuru kavuga ngo ngiyewe nashinze televiziyo wenda mpereye ku 200,000 cyangwa miliyoni imwe hari abatabyumva ariko hari nabantu noneho basa nk'ababeshya ndaguha urugero rutoya uyu munsi nta mubyeyi ushaka kuba ari kumwe n'umwana we mu rugo ngo amubwire kuri abaguha nyuma mu ishuri kandi umwana abona hose amugejeje cyangwa nyina abona atabura ikabutura atabura icyo kurya atabura umugati atabura mayoneze atabura blue band umubyeyi rero ntiyatinyuka kubwira umwana we ngo nabaga wanyuma mu ishuri kandi umwana akuze abona hari n'ikintu umubyeyi we afite kigaragara nawe rero ndagira ngo tubwire byibuze nk'amafaranga ngo avuga mwatangiriyeho kuko uyu munsi hari umwana ufite inzozi avuga ati nange ndumva nshaka kuzashinga televiziyo nk'uko abana bagiye bakora inzozi nzaba perezida nzaba pilote nzaba iki ariko hari aho ugera nuko avuga ati bino bintu ndumva nshaka kuzakora ibintu nk'ibyo Ahmed yakoze nshaka kuzakora ibintu nk'ibyo Kenis yakoze nshaka kuzakora ibintu nk'ibyo runaka yakoze icyo navuga nuko gushinga televiziyo digitale cyangwa izingizi ziboneka ku buryo bwa digitale bisaba hagati ya miliyoni byibura 25 na 50 naho ngaho hagati nuvuga ko ushaka kuyishinga niyo nkwe umuntu consultance nayo ngayo nundi niyo bije hagati ya miliyoni 25 na 50 na 50 yeah byuze kugira ngo ibigaragara neza isa neza ifite amashusho meza cyane ifite garanti y'igihe kingana n'icyo bwo icyo gi biterwa nibyo ugenda wongeramo nyuma umva bitewe na editorial line yawe ibyo ushaka gukora iyo ukora amakuru birahenda cyane kurusha iyo utayakora umva ugiye kwerekana televiziyo y'umuziki gusa cyangwa filimi gusa urumva kubihendutse ariko iyo ugiye kuba televiziyo uri bushyemo izindi content amakuru ibiganiro igenda ihenda ya niyo mpamvu mvuze irinjira aho ngaho navuga ko natwe twatangiye aho ngaho yego ya mutangira ngo ariko hari amafaranga afatizo ndagira ngo turebe ku mafaranga afatizo mwatangiriyeho ikiyo navuga ntago nakubwe exact naya ngaya navuga ko mu range yaho ngaho koko urebye ibikoresho twaye dufite nakubwiye ko iyo ubaze tuvuge nka technique sibyo ibyo nikorera umvuye gese nshobora kubgani na bibaye kano gaciro niyo mpamvu mbwe ni muri aho ngaho yego ya mu iyo range yego ubwo abafite inzozi zo gushinga televiziyo mwabyumvise Ahmed azabafasha kinyenze nuko mwegera mukaganira ukamubaza ibibazo bimwe na bimwe nk'ibi ngibi we ndimo kumubaza niba ushaka gushinga televiziyo ariko igiciro wacyumvishe hagataho ngaho kabisa waba wifuza kugira nibindi wongeramo nabwo nta kibazo wamwegera mukaganira BTN rero mukiva kuri Family TV mugize igitekerezo cyo gushinga BTN kuki amazina cyangwa izina mwahisemo ari BTN unadusobanura mu magambo arambuye icyo bisobanuye BTN igisobanuro cya byo ni Big Television Network. Big Television Network. Network. Yeah. Mhm. BTN is a multi channel. BTN tuyishinga hariho ntago yari as TV. Bwari ubyo bwo gufasha abantu bashobora kuba bafite televiziyo bananiwe gutangiza tukaba twabafasha kugira icyo twita playout center cyangwa kubyo bashobora kuzabo basanga ibintu byose bihari bakaba bajya bakanyizo program bo tukabafasha bakaba bajya onea bo bakishyura uwo murongo mu bizimo ibyo bintu bo bakishyura studio bakaba bakwishyura umurongo ibikoresho byose bihari iyo niyo yari target ya mbere Big Television Network yeah ariko ikintu cyaje kubaho ikintu cyaje kikubaho nuko ibyo bintu tumaze kuvugana na Rura niki abwo bavuze bati okay your idea ni sawa niki ariko zibeta ko mwa mutangiye televiziyo turebe yeah turiho kubyenda bishoboka nibwo twatangiye televiziyo ubundi yari nka platform ye platform yeah abantu bananiwe gutangiza televiziyo kuyitangiza wenda cyane mbese reka kugira ngo umuntu dukwiye abyumve neza ni nk'umuyoboro nuvuga ngo umuntu afite ipayipu ariko ntago afite ibyo ayinyuzamo mwebwe mwamufashaga bya bintu bikanyuzwamo ahantu ya no kubona iyo payipu ashobora kuba afite ibintu ari bunyuzemo ariko adafite ipayipu adafite ibyo bintu kuko twabonaga ko buri munsi televiziyo zaratangiraga zigafunga
kubera ibyo bibazo ibazo bya technique tuvuga okay tujye platform ya technique tubafashe niyo target ya mbere ihari ariko nyuma iba ngombwa ko dutangiye televiziyo tuvuga ati okay ka dutangiye televiziyo yego tubone ku byintu bishoboka nyuma bandi tujya tubafasha bashinga ama televiziyo yabo ni nubyo televiziyo zikwamo mu Rwanda byagiye bisa nk'ibihinduka abantu batangira kubyumva bumva ko business yako mbere umuntu yumvaga ko televiziyo sashaka kuyifungwa anytime niki yakubagahura na challenge zigafunga bikaye bibazo Hussein rero mwahuje mute kuba mwaratandukanye mwari batanu batatu barasigara basigara kuri Family TV babiri muragenda we kuki ari we mwahuje impamvu imyumvire numwe twumvaga ko dukeneye business ya long term icyo cyari kimwe yari afite experience uko yakoze mu yakora mu Star Times yari afite itangazamakuru ry'amashusho yumvaga byiba dufite icyo duhuriyeho kuva ko byari umuntu dushobora kumvikana twavuga toke hari ibyo twicara tukaganira tukabyumvikanaho na vision dufite tukayumvikanaho niyo mpamvu byoroshye kuba dushobora gukorana murahuje mushinze BTN ubwo mwashinze ryari 2017 2018 BTN kuvuga ko twatangiye gushaka ibyangombwa mu 2015 mvuye mu Family TV twatangiye process zo gushaka ibyangombwa byabonetse mu 2016 ariko yatangiye neza mu 2017 kuva icyo gihe kugeza amagingo yangaye mubona BTN ihagaze gute hari uburyo abanyarwanda bo bayibona ariko mwebwe nk'abayihagarariye cyangwa abayikuriye namwe hari uburyo muyibona icyo navuga nuko ni urugendo dufite aho dushaka kugera yego ariko icyo na ntago duhagaze nabi ko turashima dushimiye imana dushimiye abanyarwanda kuba kuko tugeze ni inkunga y'abanyarwanda naba tureba bituma natwe tugiye yo morale yo komeza kubakorera zimwe muri televiziyo mu gihugu cy'u Rwanda zikora stream cyane ugereranyije n'izindi televiziyo nkeka ko muri na bamwe bake cyane nyuma ngira ngo a televiziyo y'igihugu ushobora kuba ari mwebwe televiziyo ngira ngo yonyine ahubwo muri private TV stations mukora stream igihe kinini cyangwa se bikunda kugaruka ugereranyije n'izindi televiziyo ntabwo bibavuna biriya bintu konzi ko bisaba ubushobozi mwe mu byitwaramo mute navuga ko icyambere cyo nakubwiye ni experience ubumenyi nicyo kintu cyambere ikindi ni ibikoresho nukuvuga ko kubera ko nibyo bintu nize navuga ko natangiye gukora stream bwa mbere kuva mu 2007 ni ibintu bimaze igihe kirekire nkora urumva ko kuba ubu ngubu ari ibintu nkora ni ibintu maze mu igihe kirekire n'ubuzima umva ko nta kibazo kiba gihari challenges bazahita batuza uburyo duhangana nazo uyu munsi umutungo byibuze BTN ihagaze ku buryo umuntu avuga ngo ndashaka kugura BTN programme zose nkazigura nkagura umuyoboro nkagura umurongo nkagura n'ibikoresho byose hamwe BTN ihagaze umutungo ungana gute range ushaka kugereranya hafi miliyoni magana atandatu miliyoni magana atandatu z'amanyarwanda ugereranyije nuko mwatangiye range ya miliyoni 25 kugeza kuri miliyoni 50 niriye banga mwakoresheje kugira ngo uyu munsi BTN umuntu yifuza ibihagaze miliyoni 600 no gukora cyane icyo cyambere no gukora kandi ugishyizeho umutima icyukora ukavuga uti ubu nibwo buzima kuko ntarindi banga iyo ukora ikintu ugikunze ukagishyaho umutima byanze bikunze gitera imbere icyumvikana niba BTN uyu munsi ihagaze miliyoni 600 mwatangiye gusarura yubwahisha wakwitunga yubwahisha kwitunga turacyafite kongera gukomeza urugendo ariko navuga ko ubwahisha wakwitunga yubwahisha kwitunga ishobora kwitunga igatunga n'abayikorera nibyo mvuga ko ishobora kwitunga uvuga ko uno munsi bitakidusaba ko investment yego mwatanze n'akazi uyu munsi mufite abakozi bangahe muri BTN bose hamwe abakozi ni benshi navuga ko
abari permanent ni nka 25 kongera nabandi bafite ibiganiro bya cyabakora rimwe na rimwe bose ndumva yitimo y'abantu hafi 31 hafi 31 birumvikana ko ari umusanzu ukomeye ku gihugu ntekereza ko Ahmed wari uri muri Kenya akaza 2009 mu Rwanda ntekereza ko uyu munsi urugendo rwa umuntu urimo kurureba cyangwa urwumvise yumvise ko hari runini umariye igihugu niba ushobora guha akazi cyangwa gutanga akazi ku bantu barenga 20 nuko hari umusanzu urimo gutanga ku gihugu akariho karavugwa mu minsi yashize muri mu bantu baberekanaga imipira mu Bwongereza birangiye twumva makuru amwe namwe avuga ko BTN yahanwe ndetse yaciwe miliyoni nyinshi cyane kumva biravugwa kumva abantu barimo barabihwihisa se bura BTN izongera gukora ibyo bintu n'icyo babivuga ese byari byo ese ubushobozi mwabaga mufite bwatumagira imipira muyerekana kuko ndabyibuka ko nanyine najyaga ndebera imipira iwanyu hariya kuri BTN kabisa nkareba Premier League yabongereza mwabigenzaga gute n'iki mwabivuga ibyo ngibyo icyo navuga nuko twerekanaga impera ko nago yo mu Bwongereza impera twerekanaga ni Europa yeah Europa twerekanaga kuri partnership Europa na Bundesliga twerekanaga kuri partnership Bundesliga numva ariyo narebaga kuri BTN twerekanaga kuri partnership na Star Times n'indi company yo mu Bushinwa twa dufite uburenganzira bwo kuyerekana twebwe bitandukanye na biya byabaye kuri Victory ko Victory nta burenganzira niyo mpamvu twe tutigeze tujyanwa mu rukiko ya abantu bumva bashobora kuba barabyitiranije ya no kubona twahagaritse kwerekana imipira kuko contract twe dufite yarirangiye ya ko Bundesliga nduva twayigize contract imyaka 2 ya yikurikiranya 2017 na 2018 2019 oya ya 2017 na 2018 nuba ko twe dufite twebwe contract yo kwerekana na rura twayibahaye iyo contract twebwe nta bitandukanye na bya Victory yajyanye na Canal niyo mpamvu twebwe nta nibazo byigeze bibamo byo kujya mu nkiko yego muri baki byavuzwe ntago byari byo habaye mu kwitiranya ibintu ngira ngo bitiranije ibintu twebwe nta kibazo twigeze tujyana nabo ikintu kigeze kubaho nacyo ni rimwe ni ukwerekana imipira y'amakipe y'u Rwanda yakeneye hanze cyo gihe nabyo twaje kubivuga nawe na Canal bigenda neza byo mwarabihaniwe oya twabiganireho na Canal n'abandi kuko bijyanye na copyright hari company ishinzwe ireba bijyanye na copyright y'imikino ya Afrika cyo gihe twaje kubivuga nawe betse ko nanone nyuma kuva mu muyobozi wa CAF mushyashya uzuko nawe yahise ajya kurega iyo company avuga ko batari bakwiriye kuba bafite copyright ko bayibonye mu buryo butanyuze mu mategeko ni company yo mu Faransa iyo company irimo umuhungu wa Isa Ayatoza wa CAF umva mu buryo yabonyemo isoko ryo kureba imipira muri Afrika ni ntago byari binyuze mu nzira zigeze icyo gihe cyo gihe twanabasabye ko bo baduha facture twe tukishyura tukabasha kwerekana iyo mikino icyo gihe u Rwanda sinzi igihugu rwari rwakinye nayo icyo gihe ko biza kurangira bigenze neza dukuyemo ibitekerezo tugakuramo ubuhanga mu byo wize ndetse byanagufashije kwagura business reka udutondekere byibuze imirimo 2 cyangwa 3 yagufashije gusavinga amafaranga kugira ngo utangire noneho ufate bya bitekerezo rufite byo gushinga televiziyo ariko bikorwe na ya mafaranga wasavinze ku ruhande bitewe n'izo business zindi wakoraga ku ruhande ari event organization nkora ibintu bijyanye na streaming yego haba mu manama cyane n'amanama bya hano mu Rwanda amakwe iki ibintu bya streaming ndabikora cyane ikindi kintu ni consultance mu bijyanye na nundi bijyanye na visual communication abafite ushaka gushinga televiziyo abashaka kujya studio kuba bashwa bakeneye ibikoresho bijyanye na video bose byangabye tugenda mbibafashamo ibyo ni byo bintu byatumye byibura tubasha kujya amafaranga event organization uyu mazemo igihe kingana iki kuva natangira kwikorera kuva 2006 kugeza magingo yangaya imyaka ubwo ababara neza barimo barabyumva kidumu mwahuye mute kugira ngo mukorane kugera mu myaka 10 na
twahuye bwa mbere 2004 Mhm. Namumenye bwa mbere numva indimbo zinazimenye. Icyo gitaje nuko nabaga mu cyanya ko naze. Ari na haba yako nazimenye ndi mu Rwanda. Naje muri vacances 2003 Icyo gihe ndimo hari mu gihe cya Expo ndimo kugura amakasete icyo gihe n'amaside nta yariyo ya makasete yabanze inyarwanda bakagambage ba Christophe Matata ndibuka umukozi nawe sambwiye ati makasete ugura ntubagirwe kugura ya kidumu ubwo ndayigura ndagenda ndi mu Kenya ndayumva n'iki numva ni nziza ukeye nza kumva indimbo ye kuri BBC nza kubaza umunyamakuru wa BBC waga muri Kenya ndamubwira nti uyu muhanzi ko bambwiye ko ashobora kuba bano muri Kenya wagiye contacteze ukeye tambwira ati ubwo hari ahantu azaririmbira nibwo icyo gihe yari event ya Rwanda Burundi Night cyo gihe nyigiyemo twita tubonana n'iki ndambwira ni okay ku bihangano bya ntajya mbyumva nta video njya mbona zaino iki ati eh birahenze cyane ndambwira ni okay nge nemeye kugufasha twita dutangira gushya ya kuko gihe namukore 2004 2004 ya kuko icyo gihe namukoreye indimbo yitwa urugendo yitwa kiruzutoki amakripe yazo tuzishya ku mateleviziyo mu Kenya dutangira gukorana gushyo ya mama tanye kora n'agutse kugeza amajingo ya cyangwa ntago mugikora kugeza n'ubu ngubu numura cyakorana uyu munsi icyo umufasha kingenzi wakwita kingenzi niki ubu ngubu navuga ko kuko systeme dukoramo tujye ufita aba navuga ni nk'aba agenti mu bigo bitandukanye muri America barahari burayi barahari Australia umva ndi umujyanama we urubye hejuru umva ku managinga iyo network yose kujya inama niyo yaje no mu Rwanda byibanka mufasha nuko mba mpari ya umva turimo kure nuko aje mu bino bya corona bitwa turimo ku buryo twavugura amasezerano nono tukagura ibikorwa kubu ngundi available nono ku buryo burambuye ufite na platform yawe noneho hanyuma zimwe mu ndirimbo zavuba wenda wamukoreshereje cyangwa wamukoreye nizihe eh ndimbo tuvgiza hitinzi zakuraye nano mu Rwanda navuga hari vimba vimba yarafatishije naba Eric Mucyo ya Eric Mucyo nano za 3 hills yako bari babiri ya Eric Mucyo na Hope na Hope ya navuga ndimba yo tsokwana na iri ambwira na Marina yakwanya na Marina yego ya uzo nayo ukuntu byatangiye mu studio umwakira ahita mwemerera ariko ubwumva uko barabimbwiye ko n'icyo gihe bamaye nababwiye ati watwemeye indirimbo ni cyabwa toke muvugana na manager wanjye numva nta kibazo ya kuko byibura bituma n'abanzi b'u Rwanda bagera ku yindi level basohoka ya navuga ko izo ndimbo ziyano lokale ariko n'izindi zagiye zijya nko gusubiramo ndimbo ya Christophe Matata yasubiyemo yego ya tujya dukwana mu bintu byinshi event management cyangwa se event organization haba harimo ibintu byinshi bitandukanye haba harimo no gutegura ibitaramo haba harimo ko organize izo nama nkuko wabigarutseho bamwe mu bahanzi b'abanyarwanda wakoranye nawe cyangwa bimwe mu bikorwa wakoze ariko biri based hano mu Rwanda ni ibi bijyanye na event organization nk'igitaramo cyo mu kwa 12 yego cyakaca cya nk'icyo dukokora cyemo kayirebwa inganzo ngari na kidumu umva guhuza abantu si ikintu gisanzwe ibintu bigoye ibintu bya event ni ibintu numva ntekereza n'undi bisa ubu ngubu kiko cyawe ni Salax migena ingufu zose ubu ngubu ziri kuri Salax guhera umwaka ushize nicyo kintu navuze ko byibaye cyo ngiye kureba muri iki gihe cy'imyaka 5 n'ibindi biraka bishobora kuza bivuye ku ruhande ariko mu bijyanye na event zanjye ubwanjye napanze izi Salax tutarinjira mu tuntu n'utundi ndagira ngo utubwire uyu munsi BTN imaze gushinga imizi uyu munsi Ahmed ahugiye mu biki
iteka mu bantu bakora ubucuruzi bajya bavuga ati nta gushyira amagi ahantu hamwe cyangwa mukebo kamwe bisaba kugira ibintu byinshi uburimo iteka nanone ntekereza ntago njya nitekerezaho gusa ntekereza n'abandi mvuga ni okay ibyo nize cyangwa iby'ubumenyi mfite nabusangiza n'abandi gute ese urugendo niba nkoze ibintu bikaba successful ni gute na sangiza n'abandi ubu ngubu natangije platform yitwa Aupastor ni platform yo kugurishizaho online gufasha abacuruzi bandi cyane cyane na Made in Rwanda n'ibicuruzwa bishobora kuba biva hanze bitaboneka ku soko ryo mu Rwanda ariko nanone fasha nanone urubyiruko kuba bakora ubucuruzi batangira kugira ikintu nabo basavinga abantu birirwa kuri social media iteka usanga bavuga ati urubyiruko rwirwa kuri social media ntacyo binjiza yego ya ariko niba wirirwa kuri social media ubukagira icyo winjiza website bakoresha website aupa.net iyo website ni ukuvuga ko ikora ku buryo bw'abagent ni ukuvuga ko anybody ashobora kujyamo konte iyo konte akayicururizaho uko acurujeho ikintu cyose kiguzwe dukora delivery abona 5% ubwo abadukurikiye mwifuza kugira icyo mwinjiza kubera ko muri kuri internet nyaboneka Ahmed arababwiye rubyiruko ba jene ushobora kuba wirirwa kuri internet wirebera Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat ariko ushobora no kubibyaza umusaruro twinjiye mu tuntu tuni nagashe gasoza ikiganiro tuba twagiranye n'umutumirwa wacu by'umwihariko kuri benshi bafite icyo bavuze kuri sosiyete nyarwanda Ahmed uyu munsi gushinga televiziyo mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo byoroshye ariko nanone ntabwo bigoye cyane ku muntu ufite ubwo bushake n'ubwo bushobozi ese mu gihugu cy'u Rwanda hari competition ihari mwishingwa rya televiziyo mwishingwa rya televiziyo nta competition competition iri mukwiraninga imeze gute kugira ngo ibeho numva ko dufite televiziyo zenga 10 hafi ndumva zishobora kuba zijyamo 15 kuba ishobora kubaho kwezi ugashira umwaka ugashira undi ukaza iyo niyo competition ihagaze ite rero irahari iri ku rwego hejuru cyangwa iri hagati iri muri rwego hejuru kubera ko niba ushobora kuba ujya abantu bakureba muri media navuga ko competition irahari namwe kuri social media murabizi ko competition namwe ubwanyu irahari niba uno munsi yari radio zenga 37 televiziyo zikaba 15 nuvuga ko niba ubona abantu bakureba cyangwa bagukurikira uba wakoze cyane ubushize muri Select Award abahanzi bati twabwiye amafaranga nitwayahabwa ntabwo twize tubona wenda version yawe abahanzi bo nibo babivugaga bavuga ko bambuwe kandi bamburwa n'uwitwa Ahmed niki wabivugaho ese barishyuwe abo bahanzi nkuko bavugaga ko bambuwe abwo birantangaza ko barishyuwe ntibaza kuvuga ko bishyuwe icyo kintu kirantangaje cyane ariko nuko ushobora kutakwikira amakuru neza barishyuwe nta kibazo mfitanye n'abahanzi bose barishyuwe nabonye uwitwa Mani Martin muri icyo gihe yananditse ibintu birebire cyane wagize iyihe reaction ukibona ikintu navuga nuko iteka industry y'umuziki mu Rwanda ni urugendo yaba abashoramari bayirimo baba abahanzi navuga ko hari ibyo batarumva byarashobokaga ko Salax yamaze imyaka 3 ihagaze niba nshobora kugira iyo initiative nkaguruka byashobokaga nshobora kujyana award nshyashya ariko kumva kuvuga ati okay byazina ba bantu bagize igitekerezo nkabejya nkabwa ni reka twongeye tugarure iri zina cyangwa iki gikorwa ni kintu n'abanzi bagombaga kwishimira ibihembo simbibonamo ko ari amafaranga cyane cyane
kuko akabazo kabayemo kabayemo kubatera nkunga kubera nabo ubuyobozi bwabo bwagiye bahindagura bituma habamo retari yo kwishyura ibyo baye bemeje ariko nyuma byarishyuwe bingezo nanye bihabo byagombaga kubaho ikindi kintu cyacyabeho ni kongera kategori bitewe n'abahanzi n'abandi bakwana n'abahanzi bavuze kategori ziyongere ngende abwana okay abahanzi nibiyongera kategori nituzongera bije mfite ntago kishwa kwiyongera tuzayigabanya ukwihari nako byagenze bavuga ngo nagabanije amafaranga ngo naye nemeye ariko niko byagenze birangira neza ubu twatumye gutekereza mu mwaka ku gukora indi kwa 12 ya okay bamwe mu bahanzi bikuye mu irushanwa mukimara kubashyira mu cyangwa kimara kugaragaza amazina y'abarimo muri buri kategori mubonje nibuka nibukamo Social Mula ndumva yari kuyemo nibukamo Bravan nawe ngira ngo yavuyemo cyangwa oya Bravan yabonye awadi Bravan yararimo ahubwo Riderman oya nawe yararimo atwaye awadi abivanyemo nibande nje nibukamo harimo Social Mula kuko Social Mula yavuye no ku munota nyuma yabaye na nominated ya abandi bavuyemo mbere yari pasi uyatubwiye yatubwiye ko adashobora kwitabira kubera impamvu yari afite yego zuko adashobora kuboneka undi nanone yari Pius na Charly na Nina nibo nanone bavuyemo bavuga ko imitegurire umva bo bafashe Sarax ya kera nabo haibyo bataye bumvise ariko navuga ko nyuma twaraganiriye abandi bibaye bavuze ko badashobora kwitabira nabo muri kina abanze bose muri kina ariko ndumva ko twaraganiriye turimo twacyaganira ku buryo ubutabashobora gukomeza kwitabira Sarax nk'uko byaye bisanzwe yego bimwe mu bihano byafatiwe Social Mula hari ikigongwe mwaba mwara ntago aratwegera ntabwo arabegera ya ntago aratwegera ntago atubwira ko ashobora kwitabira ariko ikintu cyambere nuko mu mategeko kuko twe twaganiriye nabo cyane twabwiye nuko mu mategeko Sarax tugenda uno munsi ku muhanzi wikuyemo adashobora kwitabira Sarax mu gihe kimwe maboko yacu mu gihe cya nomination ntago twongera ntashobora kongera kuba nominated mu gihe mu myaka 5 kiri mu maboko yacu okay ubwo abakurikiye barabyumva uko byifashe mwabatekereje w'icyo abahanzi bikuye mu irushanwa hariho twaganiriye nabo abenshi batekereza Sarax nko mu myaka yashize yego ko bavuga ko hagiye habamo ibintu bidafututse cyabi by'utunyanga ariko icyo gihe nuko nuno munsi bavuga bati okay abatwaye ibihembo kuko bayi babikwiye kurusha mu Sarax zabaye uko bavuga toya abatwaye ibihembo batabikwiriye umva icyo nicyo kintu cyambere twagomba kurwanya kugarura iyo zina kugarura gutanga umucyo navuga ko ari ikintu abantu navuga twishimiye ko cyagenze neza abavuyemo twaganiye nabo nuko wasanga ari utuntu tumwe batumvaga neza ariko natwo twabaye clear ku buryo nta kibazo gihari mu myaka iza uyu munsi cyangwa ejo bundi Kina Music izagaragara muri Sarax Award DJ Pius Charly na Nina nibo ngira kuba nominated bazagaragara nkuko warumaze kubitubwira cyangwa nabwo ntabwo bazagaragara bazagaragara ya bo nta kibazo kigize ya umuntu twavuga ko uyu munsi umuhanzi mufitanye ikibazo ni Social Mula wenyine Social Mula wenyine kuko yavuye mu nomination bijyanye na ntuza zacu no kuvuga ko wese mu gihe komite itegura izavuga itoke na ubwe akavuga ati nsabye imbabazi navuyemo kubera ABCD kuko icyo gihe nuvuga ko nibageze mu gihe cya nomination akavuga uti bivuyemo nta mpamvu duhaye umva nuvuga ko ibintu byacu ni nkuko mu kategori yari hari ubushize y'aba producer association ya producer yaranditse ivuga itashyigikiye Sarax iyo kategori twayikuyemo umva mu mwaka ashobora kuza akavuga ati okay turashaka noneho kugarukamo kategori dushobora kuyigaruramo ariko mugiye kugeza ubu ngubu mugiye bo banditse bavuga ko bavuye muri iyo kategori badashyigikiye ibintu bya Sarax iyo kategori ntago tuzongera kuyigaruramo wetse mugiye bo bazemera ko dukorana birumvikana ubwo abadukurikiye ibyo ari byo byose ku kibazo mwibazaga cyangwa se
bari bazi ko abahanzi batarahabwa amafaranga yabo Ahmed aragisubije bayahawe yose ko numvise ari bavuze ko bahawe igice ariko kumva ntagashobora kuvuga mu itangazamakuru gusa wenda waganana no ku Rwanda kumva ragwe atariko Ahmed yado amafaranga make twe twemerewe wenda miliyoni imwe duhabwa 176 nicyo kintu ndimo gusobanura kubera kategori no hana amafaranga yabaye 700 no kuvuga ko abe bafite mbere dutangiza za kategori esheshatu nyuma zaza mu kazi b'umunani banza sinibuka neza ariko ya amafaranga twari dufite nuko twayagabanije kategori twari dufite umuntu wese dusanga ko mba twari mu 700 n'igembo cy'anyuma cya miliyoni nuko nko byagenze abahawe 700 n'abari bameze bate abahawe miliyoni n'abari kategori zose zari 700 uretse artist of the year niwe twaye miliyoni artist of the year yabaye nde yari Bruce Melody. Bruce Melody. Iyo miliyoni mwarayimushyikirije cyane rwose. Okay. Ubwo reka tubashimire cyane, dushimire n'igitekerezo. Ngiye n'ikintu nivugira kuri kino kintu. Nyabuneka ntabwo Ahmed yari iwe ahatuye simpaza ariko ntabwo yari iwe akagira igitekerezo. Ubukwiye kugicinege. Ubukwiye kugikoma mu nkokora. Ubwo ubukwiye kugishyigikira kugira ngo turebe. Ubu si uyu munsi dufite ihe award mu gihugu cy'u Rwanda ntayo. Muri biography ukeneyemo wowe umuhanzi niwe ndimo kubwira ukeneye kuba ufite award runaka watwaye muri uyu mwaka 2020 cyangwa se mu mwaka tuvuyemo 2019 uko byamera kose niwigeze uhagarika gukora 2019 warakoze koroni iraza 2020 urakomeza urakora bigaragara ko ukwiye kugira bimwe mu musaruro wagize bitari amafaranga bimwe mu musaruro wagize harimo iyo award uyu munsi ni umunane igikekezo cyo gutanga award ukagicinege cyangwa ukavamo ukagira ute nawe bimucinege kuko ibyo akora arimo arabikorera abantu benshi yego ashobora kuba hari n'inyungu abifitemo ariko sizo nyungu niba ari za rusange ashobora kugira ikintu abona nawe ukagira icyo ubona ibyo ntabwo dukwiye kubyubaha tukanabyumva kanibwire n'abanyamakuru bagenzi banjye ugasanga twirwa ducinege igitekerezo cy'umuntu ugasanga tujyara kuri televiziyo cyangwa ku ma YouTube channel yacu turavuze ngo runaka ngo ni umujura runaka aje kwiba abantu runaka icyo gitekerezo wowe ukigize tukagishyigikira nitwagenda twongeramo utundi tuntu dushyashya kugira ngo ejo bizagende neza kurutwa none twavuga ngo oya ibi bintu ntago biri seriye uyu muntu aje kutwiba uraje kujya wakwicaranye nawe ukamugira inama cyangwa ukamubwira ati ubutaho uzongere makana kanaka kugira ngo dusigasire award yacu uyu munsi turumva umuhanzi yabaye nominated muri High People Award Uganda tukumva ni ibintu bidasanzwe kubera kise twe tutagira award inominating abo bahanzi b'abagande cyangwa b'abarundi cyangwa b'abatanzania nabo bakumva ko dufite award ikomeye ngo n'ubutumwa bwanje ubwumva bwumve utabwumva nawe uburenganzira bwe ariko umuntu ntakaze ni igitekerezo ngo tugisamire hejuru ariko tugisame tugisenya aho mujye mureka tugisame tucyunganire tu akenshi igitekerezo nk'icyo kije turaceceka ahubwo tukavuga iyo byagenze tuvuga ibibi tuvuga ngo byagenze gutya kubyo tutagisamira hejuru ngo tukinonosore niba ari Ahmed umwegere cyangwa niba ari runaka umwegere gahunda ya Rwandan Music First murayiboka twarayizanye abantu bayisamira hejuru abandi barayihindanya abandi bayivuga ukundi ariko uyu munsi ushaka kujya kumva hari undi muntu uzanye igitekerezo aho kugira ngo mugishyikire ugasanga uragisenye nyaboneka buriya gusenya biroroha kuko kubaka nibyo bivuna ndabizi ariko gusenya biroroha niyo mpamvu umuntu aba yicaye ahantu Ahmed yazanye igitekerezo cyo gutanga wadi ugahita ukirwanya ntabwo uzi amajoro yaraye ntabwo uzi ibyo yakoze reka tubivu ubwo bwari ubutumwa bwanjye ubwo wabwumvise Ahmed reka nkushimire cyane kandi nshimire ko wagize icyo gitekerezo ngenda bigushimira cyane rwose wagize icyo gitekerezo ugatekereza ku bahanzi uretse nakiriya n'ikindi n'ikiza ngiye nzagishyigikira ntitaye ngo haravamo iki icy'ingenzi ni uko ari platform yes igiye kwiyongera ku muhanzi wacu reka mbigushimire kandi nkubwire ngo kuraje kandi nkushimire ko hari umusanzu watanze ku gihugu nkushimire ko watanze akazi ku bana b'u Rwanda niba ukoresha abantu bagera muri 30 nabangahe ni umusanzu ukomeye cyane nkushimire no kuba ugikomeje ntekereza ko uyu munsi turimo turavuga ibi ngiba ariko n'ejo hari ibindi bizaba byamaze kwiyongeraho iyo platform wamaze kuvuga ishobora gufasha urubyiruko cyane bayigeho bayirebe nzineza ko hari benshi bayigiriramo bagiramo umugisha bakagira icyo bageraho hanyuma mu bindi biganiro byacu by'ubutaha reka twizere ko tuzaba tuvuga indi nkuru itandukanye niyo twavuze uyu munsi tuvuga kuzindi achievement harimo ngo Salaxy indi itaganyijwe ryari turimo gutekereza mu kwezi kwa 12 k'uyu mwaka cyane yego okay reka dutegereze event ubwo muzadutumira tumenye byinshi
ubwo abakunda Salax Award abakunda abahanzi yaboneka mu minsi iri imbere kategori n'izijya hanze muzagire gute muzatora ariko ze kuki muri Salax Award mudashobora gushyiramo umunyamakuru mwiza umunyamakuru witwaye neza navuga ko kuki mudaha agaciro umwuga dukora kandi nawe ukoramo Salax yagarutse nyuma y'imyaka itatu yari ihagaze ijya guhagarara yageze muri kategori 15 nukuvuga ko nubundi tuzongera ntago kuvuga ngo twahagaye muri esheshatu twari twatangiranye nazo tuzajya twongeramo n'izindi tushobora no kugeza muri kategori 20 birashoboka ubwo n'umunyamakuru tushobora kumushyiramo ya uzi guteka ibiryo ukabigaburira abantu utariyeho usukari ibyo dukora ariko urugize igitekerezo cya Salax Award uhembye abahanzi gusa kandi baba abanyamakuru nibo babafashije promoting ibikorwa byabo nabo tuzabareba nkuko twari twatekeje producer bona producer bakomeje kwanga dushobora gushyiramo abanyamakuru nge nago ndimo kwisabira pe nago ndimo kwisabira igihembo ndimo ndisabira ko hajyamo agaciro ku munyamakuru tu umunyamakuru ahabwa agaciro murebe umunyamakuru wenda w'umwaka wakoze cyane umunyamakuru wagize icyamarira wenda abo bantu runaka nzabyaza kuri committee bisuzuma ndisabiye kabisa ubwo ubutandi tubonamo kategori y'abanyamakuru fire dd reka ngushimire cyane ubutumwa watambutsa ku banyarwanda ubutumwa wageza ku banyarwanda ndetse n'abajene muri rusange dusoza ubutumwa nabagezaho cyane nkunda gutekereza ku rubyiruko yego kuko nange nubwo narenze imyaka y'urubyiruko ariko nkunda gutekereza ku rubyiruko ikintu cya mbere ni ugukunda igihugu cyabo kuko nta kindi gihugu tuzagira kitari u Rwanda aho uri hose ku isi uri umunyarwanda umve ku gihugu cyawe ari u Rwanda umve ku gihugu cyawe nta kindi kizagisimbura umve ko ugomba kugiharanira kukirwanisha ishema no kugikorera cyo ni kimwe ikindi cya kabiri ni ku rubyiruko rw'abanyarwanda none no kwitabira umurimo iteka nkunda kuvuga ijambo rimwe cyane vuga ko urubyiruko vuga ngo akazi karabuze akazi umuntu ashaka niko kabuze ariko akazi ntago kabuze kuko akazi karahari kakazi usuzugura niko kazi nakazi akazi kagutunze gatuma ubona ibyo kurya akazi gatumuramuka ako nakazi ntusuzugura akazi nkubwo mu BTN dufite gahunda twatangiye yo gufasha urubyiruko amashanwa mu byuko ruri mu mwoga w'ubuhinzi nuvuga ko abenshi bajyaga ba navuga baca amazure umwuga w'ubuhinzi ariko ubu navuga nk'iki tuvuga ko ni zahabu yacu dufite ikiganiro cyitwa zahabu yacu yego zahabu ya twese ni ukuvuga ko twese abanyarwanda nta utaye ariko dukwiye kumva ko tugomba gushyigikira ubuhinzi dushyigikira urubyiruko ruri mu buhinzi niyo gahunda ubu dufite icyo narangizaho nabashimira umwanya mwampaye no kubwira abanyarwanda ko twese aho gucana intege ahubwo dushyigikirane twumve ko dutahize umugozi umwe guhanira ku Rwanda rugira ishema dushyigikire His Excellency mu byo ahora dusaba kumva ko hari igihugu kukitangira twumve ko duhanira iterambere ry'u Rwanda n'abanyarwanda wakoze cyane murakoze cyane.